nari kumushaka tugakemura icyo kibazo kikarangira, ariko nukuri ko Imana yo mu ijuru irandeba, nta kibazo mfitanye n'uwo mukobwa, nta mutima mubi mufitiye, niwe wari winshiniwe kinzura urwanga mfitiye. Umutima nicara kumva yuko ibyo yakoze atari byo, akumva yuko akeneye guca bugufi akaza tugakemura ikibazo. I'll be open to talk to her. Ariko ngiyewe Zinda, I keep up with my business, nkomeze muri ibintu byanjye, Muyango nta kibazo mufiteho, akora ibye nanjye nkora ibyanjye, nago nataka nago nanga ari ibyo ngibyo na Jihad nari kwa nagiye gutanga ikirego kuko mfite ibimenyetso byinshi cyane byo kuba nagenda ngiye ngatanga ikirego kuri Jihad, ariko nawe ubwe wanutse ku babyeyi bomba kanuka kuri mama kanuka ku mwana wanjye, nago nigeze maguruka ngo ngende nkora ibyo kuko nzi ko Imana ihora kandi gahora neza. So Muyango rero nawe niyumva umutima w'umushinja akumva yuko yakoze ikosa, azazi nzamwumva. Ariko kumbya ngo mfate ngo isakoshi iki, oh yeah, I have no problem with that woman, she has a problem with me, and if she doesn't have a problem with me, azaze tuganire turebe noneho kibyo bibazo bidakemuka. Erega Muyango aranzi kurusha mwese muri kwivugishwa no magambo, arabizi, she knows very well what I'm talking about. Umutima we uranzi neza n'ibitekerezo byo biranzi neza kurusha uko mwebwe mwese mwabimenya hanga. So Muyango uzajya hanze vuba aha kandi ibyo nibitanaba Godfather, hari igihe uzakora live nanone ukongera ukisubiramo ukisubiramo nyine ugahindura ivugo zawe cyangwa ibyo muravuga. Ntabwo hari ikintu cyarumva rero ukuri ko byagenda kose guca mu ziko, ariko ni gushya iyo byatwara imyaka 100 uzakumenya uko kuri ko uzakumenya se. Hari ikintu tumva cyo Godfather ntabwo njye afata ivugo kuko ntabwo njye afata side, iyo mbonye ikibi ndakira. Ariko Godfather kankubaza, Godfather uretse nkubaze one question. Urabona abantu hano hari abantu 1900 ubu hari 800, sibyo? Reka ngubaze, uravuze ngo mu 800 nta nshuti nka 200 cyangwa 300 cyangwa abafana mu 200 cyangwa 300 ba Muyango bari hano, cyangwa se Muyango akaba atari hano, niba koko ntacyo yishinja yazamutse koko niba atari muri account yari mu y'ubundi aho waba uri hose urabizi ndakakubwiza kuvuga izina ryawe, bari kuvuga izina ryawe na telefone kuri isanzwe baraguhamagara. Nyumve umuntu mpamagarira Zinda Godfather urabizi neza niyo bari kuvuga izina ryawe ahantu baraguhamagara ko bisanzwe bakatumaho n'abakozi n'abaki bose kugira ngo uze wiyumve hano. Nako rero wandinira mu rushinge ngo ntabwo ari hano cyangwa abashiti be ntango bari hano bari kumuhamagara. So nibaze ko ari umunyakuri ibyo bintu bari gupfa na Zinda nazo birangirira, otherwise uzajya uhora uhamagara umuntu umwe uzuvuge ku muntu umwe aze hano drama zibe drama, kandi which is not necessary. Ntango biri necessary pe, ntango bisekeje, ntango biri cute. Abo kumva Muyango mu magambo y'abantu buri munsi, ubwo se abantu bose nabagome, abantu bose bamufitiye urwango, ngaba bari hari hano, abari hariya, abari hano, ahubwo kwibacara mugasolvinga iyo issue. Ariko ndikubona uri kuvuga ngo byose biradufashe cyo kanuka. None ikintu mbaza ni iki, ikintu ndikoza ni iki ngiki mu nyungu kibazo hari ukuntu ibintu mwabikora. Ibyo ndi gusaba Zinda none yabanakinziriye ko ureba barimo ndongera ndabisubiramo. Personally, I have no issue with that woman. She has so many issues with me that I need to know. Ahubwo angiriye amahirwe, ngize amahirwe Muyango twakicarana nkamubaza nkagira ibibazo mwibariza, cyangwa se mwashaka ko nabitse muri hano tukabikemurira hano. Ngize amahirwe, like niyo mahirwe nabagize. Muyango akaza hano tukakemura ibibazo, cyangwa se akazanshaka tukabikemura. If it's not that, ahubwo nyine ndashaka kugusaba ngo ibi bintu bishobora kurangirira ahangaha mukajya mu bindi bintu ibya Muyango mukabyihorera, nanjye igihe Imana izabishaka ariko bikemuka bikazakemuka. Imana izabishaka nk'aho abantu muri mu gihugu muri babiri gusa kuko nta handi. None se nge nabyanze, nge ntago mbyanze, niyo mpamvu namwimvayitize hano, niyo mpamvu nasabye yuko bakubaza. Niba hari ikibazo gihari issue, I am down to solve any issue with this woman, kuko ibibazo najyanye nayo mu buzima ni byinshi birenze n'ibingibi. Ahubwo noneho reka mbabwire njyewe maze kubona uretse Zinda mu myutunze gato. Zinda ari kuganira neza cyane uretse gato. Zinda ari kuganira uretse Godfather banza wumve. Zinda uzi ikintu nwemo hano, ese wumve Godfather uzi ikintu nwemo hano.
ahubwo muyangagira mu nyangire impamvu agira mu nyangire gabanya itiku uretse se wumve nshobora guha lisite y'abantu bagezeho mu 10 bose bagiye bagirana ibibazo baramaze wese wajyanye no ukibaza kandi tuve no mu by'abahost ese ndakubaza wowe n'abandi bantu basanzwe bro ese se wumve ntabwo za propaganda ziri buze kurya rata umva ukiri kubisubiza inyuma no mu gihe tari gushaka kumva se no wayagende hirya wezira kuza kona munyamureka kuzana munyangire hano rata umva rata zinda no sima tari munyangire kuzana uruzo propaganda zo ndazemera zinda umva rata zinda ndakumva niba uri mukuri se wamamaga kaza nta nshuti ko kari hano ariko se waceceka kwanza wanamwibye na wadi w'ejo bundi zinda wabuzwa n'iki kuvuga gutyo zinda ndakumva Godfather nje nawe uzategure award yimushye allo Godfather ndakubujije nawe urusinzira cyangwa uje guhehe inkoko zinda amajuri bazara award wanyemerera wanyemerera ukambwira nta nshuti uhuriyeho na Muyango nyinshi cyane bose ni nyinshi siko bimeze rega nanjye Muyango yaranyanze ngo kubera ko se yakwana Sinda na bakeza yakavugana nanjye nukuri njye nsanga yakoze unfollow umba Zinda I mean Godfather narabyutse nsanga we na Brian bakoze unfollow ngiye kuborohereza mitamba buruka urakoze nanjye niwe wamburutse niwe wankwiyeho mbere nubwo ngira niwe wankwiye hano nta munyangire ngira urumva narabyutse nsaba rigendeye none sawa ngo Eric aremera ko ngusaba Zinda wanjye ko Eric ari kunira ngiye gucyo nsaba niki ngira rigendeye kana badbede ngafite flash kana ndagakunda bita isimbi ndagakunda ariko nawe ni nyirambarara ni gato ni keza nta kabuno kagira ariko gafite agasura keza so Zinda icyo ngusaba ni iki ngiki Zinda ibyo unyemerere ngiye Godfather as daddy urabizi kuva since day one sheri urabizi ko nkunda amahoro urimo kumva ariko abantu banze kumvikana ndaboshya bakabagana so rero nagusaba niba ufite inshuti zawe irigo niki cyo Eric kibyinjiremo mureke mufate inshuti zigire 3 siko bimeze muhure na Muyango mwicare amahoro atahirwa aho mwakoshiranyije mwiyungi siko bimeze nje nicyo kintu nabasaba uretse gato nanjye kahurira uretse gato ahantu muzahurira fatira zose nzazishyura kadadi Godfather reka nkubwire nawe nkuko ubimbwiye ibyo bintu sibyo je nawongera ubibwire Muyango mushaka mubwire ibyo bintu nabyemera ngewe iyo facture nzayikuba kabiri I'll do anything nabyemera iyo facture nzayikuba 7 nzayishyura nabyemera nicyo kintu nkubwiye nzayishyura Eric nashaka zanywe champagne nashaka zanywe ibiki nashaka zakora iki nzayikuba inshuro 7 genda umubwire ibyo nabyemera urumva iki kintu cyo ukubimbwiye ugenda umubwire icyo gikorwa nawe agikore nagikora wallahi byakwagazishyura Kazembuke pinako abariho muzahurira Eric ndashaka kugira ngo Eric tugikore ndashaka ikintu tugikore Zinda na Nuza na Muyango bashaka ukuntu bahura kandi byagizwe mu ruhare n'inshuti zabo siko inshuti za Zinda inshuti za Muyango bahure iki kintu bari hari ibintu batagomba gupfa mani hari ibintu batagomba hari ikintu Eric n'ubwo utashobora kubyumva sino necessary nje nabonye Zinda babize ko nta izina ry'Imana Zinda urabona cyane igihe wazaga hano uretse kumenya ko abantu urabona Zinda urabona igihe cyagiye wazaga hano iyo nza ko nabonye twari kuguruka twari kugenda mbiri ntegeza ko rego cyagenda ntabwo twari kugenda ntabwo nazibonye ko baguhaye message nyeya izindi ziri wazimpaye ntabwo mfite barakora bakora screenshot ntabwo nabisubira inyuma ariko ushatse noneho hari izindi bashobora kuguhereza ugahita uceceka aho ngaho ibyo bintu uri kuvuga ugahita uceceka aho ngaho ugahita ugucura Godfather ariko uzi ko hari ibintu byinshi umuntu aba yashize behind the curtain aba yanze kuvuga because I don't want to throw someone under the bus. But if I started talking right now, you would have been opening your mouth to say anything. Touchy collar, touchy collar.
Tokikora kwega yiride twaza muri bakakutemye godfather bakakutemye twarwanamo uziko nabishyizemo ikinyabupfura nkabishyiramo n'ubwana bwiza bwinshi mbabarije Imana izanabindira ibi ni byo nyine mbabwira mukoreremo mugomba kwiyunga njye ndashyigikira ibyo byo kwiyunga ndabishyigikira kumuturabinga under the bus. But is she willing to do that? Is she willing to sit and face me in my face? Is she willing to sit and face me? Tukarebana mu maso. Hakaba hari n'aba witness if it has to be like that. Is she willing to do that? Iyo facture uzishura nzayongera amafaranga. Zinda sureba uramutse wiyunze na Muyango nimwe ba mbere mwaba inshuti nini ku buryo nta n'uwabamenyamo. Ni natwe twabayeho inshuti nini bro. Kabato twabaye inshuti uriya mukobwa twabaye inshuti. Arabizi neza ubushuti bwanjye nawe. Arabizi neza iyo twafatanyaga tugashyira hamwe arabizi ibintu twakoraga. Jewe ni we are doing very big things. We are doing very great things. Inama yanjye ya nyuma mbabara wiyunge na Muyango si ngombwa wewe ngo gushake cyangwa wowe umushake nawe niba ari muri fake account hano hasi bamugane wase muhungu ari kutwumva ikintu cyabashora aho kugira ngo ukomeze wumve uyage mu mutwe cyangwa ugira iki shaka uburyo mwiyunga nawe nabishake urumva mwebwe babifatanyije muzagera ku bintu byinshi dore ko ibintu bya blood kubera ikintu numvise mu magambo ya Zinda ari mpamvu navuze ngo azubwenge ibintu byose yatubwiye nta rwango rurimo ni facts za circumstances zagiye ziba n'ibintu byose bagiye bacamo nta magambo y'urwango yakoresheje ikindi kigaragaza yuko nta rwango afite she has a lot to kumexpose ariko yarabiprotectinze arabibika you know so ikintu ntekereza nuko ahubwo hari abantu bashobora kuba bari behind yabo ntago bashaka iyo collabo ya Zinda na Muyango kubera ko iri strong babura ahantu bayimenera so abantu baba bashaka kunyura kuri Muyango cyangwa kuri Zinda niba bashobora kubakoresha kugira ngo batane haboneke weakness nabo bagaragare kubera ko babizi neza ko Zinda na Muyango bakoranye bakora ikintu kinini ndasaba okay jewe ndagerageza kubicinga out ku bantu b'imfite Muyango ntago cyo tuvugana urumva Muregore Muyango sijya mvugana nawe urumva ntuzi ukuntu ari kundeba aha ngaha abantu bari